Icyo ni iki numva? Ikintu numvishe inyuma yanjye kibyina. Iyo nigira inama yo gusohoka, iyo nahita nsohoka, kari gukambayeho, kari kambayeho pe. Ariko papa we yagiye hehe? Yagiye mu nka, ajugunya umwana hejuru ngo yo kugira ngo bajyane isugi azabone uko ajya gushaka umugabo. Uretse umugabo we bwo namenya yuko yakuyemo inda uruhinja akaruta muri wese, icyo kibazo nacyo cyazabikizwemo. Turimo turahunga. Mwiriwe, mwiriwe. Mwiriwe neza. Mumeze mute umusaza? Aho twahawe mama. Mumeze mute se? Ukuntu byagenze rero, njye muri tuwarete, ariko nkihagera akaba bambujije kujya muri iyo tuwarete. Yego. Ariko nyine urumva ndabinigirije kuko ntabwo nari nzi impamvu. Noneho ngiye kujyamo, nkigerayo numva amajwi, numva ibintu bidasanzwe. Aba si ibi ni ibiki? Garuka inyuma niruka, ngarutse inyuma niruka, ngiye kubona mbona ikintu kinyuzeho kigendera mu kirere. Noneho reka nzabaze papa antekereza ukuntu byagenze. Barambwira ati ahubwo uba wapfuye, ati iyo tuwarete nta muntu ukiyijyamo, ati no muri ino karitsiye ubundi kugera hariya hari tuwarete. Turabona ko twagize n'amahirwe ikaba iri kure y'urugo. Yari iri kure yaho. Iri kure y'urugo, ntabwo tuyegereye. Ndangije ndamubwira se byagenze gute? Arambwira ati uriya mushiki wawe, ati si uwuhe? Ati wa wundi washatse. Noneho undi musaza arambwira ati nyine waho muri karitsiye, ati buriya habagamo ikindi kinyamaswa cya venomo nyine cy'ikibi. Ati icyo kinyamaswa hari ahantu muri uriya mwobo bacukura cyaguyemo mu myaka yashize. Kigwamo. Kuko uriya mwobo nubwo bari barawugize tuwarete, ariko ngo hari umwobo n'ubundi. Ngo baza kuwutinda. Babaye ari ibintu byo iyo kusibura. Tuwarete yacu si na papa wayicukuje, urumva yavuye kwa ba sogokuru. Mu ba sogokuruza banyu. None ngo harimo icyo ikinyamaswa ngo ni ikibi, numva ngo bakita ngo ni ikibi. Kirangije ngo kugira ngo kibe cyazamuka kibone imbaraga, cyagombaga kubona amaraso. Yego. Ati ubwo rero cyabonye amaraso y'uruhinja. Y'urwo ruhinja. Ubwo rero baragifunguye nacyo. Aha, kimaze kubona amaraso y'uruhinja cyahise kigira imbaraga. Baragihambuye cyarazamutse, nicyo kirimo kuyogoza umudugudu. Noneho kandi na rwa ruhinja aho kuri toyi niho rutsiritsinda, ariko mu mudugudu naho icyo kinyamaswa kimeze aho n'abana kiri. Ubwo nyine cyari amaraso y'umwana, kibona imbaraga kibona imbaraga, zikwira aho hantu. Kirahamba. Zikwira muri iyo karitsiye. Niyo mpamvu guhambuka ni kugifungura. Rwa uruhinja babagifunguriye gutyo, nuko bimeze. Ejo cyari kinyishe mpura nacyo. Umutindi w'umukobwa se waracyarahora? Yagiye gushaka, yarashatse. Ndibaza si ubu bw'uyu mushiki wanjye Umugabo we bwe namenya ko aya mahano yaturutse kuri icyo kintu, bwe niba azashwana bagatandukana. Bazashwana nyine, urumva ni nk'umurozi. Ariko burya rero habaho icyo kintu, ubundi habaho amabuye rigenda birwanya, ariko iyo bibaye abiri byo biba ari akarusho. Nkanjye ndarifite, ndariguha rimwe. Ndariguha, ndariguha. Ariko jyewe ntabwo nabashije kubona abiri, nabonye rimwe gusa. Ariko irindi ryo ugiye nko mu majyepfo wazaribona. Ubwo rero uzagenda ubihuze ayo mabuye, nuribona uzarihuze noneho ku buryo iyo uyahuje bigenda biganza. Ni aya kera cyane. Ubwo ibyo ari byo byose, mfite iri ngiri rifite imbaraga, ariko iyo urihuje n'irindi, irindi rero ntaryo mfite, mfite rimwe. Noneho uzajya mu majyepfo, nubona irindi uzarihuze n'iri, rizabasha kuganza nyine icyo kintu kibi. Yumva koko rifite imbaraga, rifite imbaraga, naryumvishe. Ko numva mise nanahinduka mu mubiri, n'imbaraga byazo. Ariko ubwo niriboneka irindi rizagira imbaraga rizitanga nguko nguko. Ntabwo nkuherekeza.